Muramwishyuza ngo nakanda akanyenyeri ngo nabwo Ntabwo ari amafaranga. ibyo ngibyo. Usigaye urinda uricuruza wowe. Baby, ntabwo ari ibyo. Ntacyo umaze muri uru rugo. Kuvuga ibi byo kubyara Mbese mu buhe buryo? Wowe ngo ntacyo umaze, ngo ntacye. Njyewe ntacyo maze. Uri ntuza wowe. Sawa, ntakubwira. Uraje uri amarira muri urugo, urayazana muri uru rugo kumara iminsi cyangwa Yes. Iminwa yanyu pa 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 pa, none uraje kwiriza aha ngaha. Ariko reka nkubwire, ntabwo wibuka ya nyirahuku yo kwa Mariya? Ntabwo yarize ikarira ikarira umudugudu umwe agapfamo abantu bangahe? Izi ni inkungu z'inyoni no gukunguza ubu ngubu. Atari ubugambo bwese nk'ibi, nta bintu byo kubyara uzana ubuganiriza umusaza, ibyo bintu byo kubyara uzana ni iki? Uze nuba wabizanye niba narengana. Ngo njyewe nabize ibiki? Nazanye nawe Mariya se nijya wagukoze ubu ugiye kureba utake umuhungu wa mbese umuhungu wa nyagura yagukubise. Si uri gutera indi mu mahanga. Muzehe, hatari wowe ngenda ufite amahoro hano. Wowe uvuga ibintu udakwiye kuvuga, uzana ibintu by'imbyara aha ngaha, ibintu by'imbyara wenda bikubarira aha ngaha. Rwose muzehe, atari uba wabizanye buri gihe, njye nta kibazo mfite. Wowe navuze cyo kuva muri icyo gihe. Ese ubwo n'iki? Kumara ibintu uba wakoze ni ibya feke. Kubera se Dorike yansanganye na Tom? Mbese ntabwo usanzwe umusanga iwe? Kubera icyo wamuzanye mu rugo? Mbese umuntu ntabwo Iyo umusanga iwe cyangwa mukajya no muri rojibu iwe, mwari mwaharambiwe. Ukuntu utangiye gutokinga umuntu. Mutokinga gute se kandi? Tuvuge ko Amakosa nta byari wakoze. byabaho. Mbese ntabwo ari amakosa wakoze kuri kwigira nk'aho uri intama y'Imana? Nawe ibintu wakoze ni amakosa. Rero wikwihagararaho mu mafuti, ahubwo ca bugufi usabe imbabazi. Mu by'imbere Dorike mwongeye kumusaba imbabazi. Hey, nakwangura bidenze ute? Nakwangura bidenze ute? Ndajya kwa Tom. Tom akimenya ko uri wenyine azahita akujugunya nawe, ntabwo Tom yakongera kubana nawe. Shasi wajya ureka ubujiji. Mbese ukeka ko naryamanye nawe ari kubera iki? Kubera ko yari bukwishyure. Ntazitekereza ko azahora kwishyura. Chérie, yari bunyishyure. Yego, Yari kubwiye. Maze ntabwo mbizi. Ubu ugiye kubeshya umuhungu wa nyagura icyo agukozeho. Ubundi isiriza bra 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 z'abagore, ibintu by'imbyaro bizana uganira n'umusaza, ibintu by'imbyaro mu buhe buryo? Yegura. Nukuri ntabwo ibyo bintu nabivuga. Urumva natinyuka nkamubwira ibyo bintu? Kavuga adahejwe. Niba wabitangiye, uko umaze kuva hano mu rugo ugiye ku kazi, nta kindi kiganiro. Uretse ko tutabyirinda ngo mwihorere nubwo Mbese ubona ko ari ntiwagenda muri gutya bwiza. turi mu rugo rumwe, kereka nahava akagenda agasubira mu rugo iwe. Ajya ese inzu ni iyawe? Hasi wumva se? Bashaka kwirukana data wowe? Aha bya bintu nakubwiraga si byose. Waranshatse cyangwa nagushatse? Ahubwo abivuze mu kinyabupfura, ubundi yavuga ngo munjugunye nkujugunye ivu, nkujugunye ivu. Waretse kumbeshyira ko? Mbese. Ibyo bintu by'amarira se ubona bitenda imuhanga. Nakugerageje nyirahuko yo kwa Mariya yararize abantu mu mudugudu barapfa bagira ubu ni ubukunguzi. Rwose urugo ruteye agahinda pe. Uru rugo ntabwo umuntu yarubamo ngo agire amahoro. Atari wowe ubitera. Niba ukeneye ko tubana mu mahoro, urahitamo uyu musaza agende cyangwa njyewe ngende. Kuba wigeze nk'aho tutabana, yari buguhe amafaranga yo kwishyura inzu kuko ntayo wari ufite. Derek nta None mafaranga yari afite. kuyama gute nimba tubana? Wowe ayawe ari hehe? Nanjye ndayafite, njyewe ndayafite, ayawe ntayo wari ufite. Kandi Derek afite ibibazo byinshi, yakubwiye ko nta mafaranga afite. So rero mu gihe wahaye uriya atabyubahirije, mu wakwishyura. gihe atabyubahirije ngomba kujya ahandi. Ariko mwari kujya ahandi kuko wari ubizi ko mu rugo ahaza agutunguye buri Umva rero, munsi. nibimureba ubwo nyine byarabaye, abyumve cyangwa abyore. Nose njye ndabimushyira mu mutwe. Ibyo nibyo uri kwivedesha. Ejo bundi ndaba ndi kukubona uri kurira ngo mbabarira ujya kunyendendera Derek, kandi nzakwibutsa bimumbwiye umenye ko ntazajya kumukwingingira. Wamaze uzabivuge. Nuko umbwiye. Ubwo mubwiye nyine. Sawa, uzongera kuntuma sha nzakwihorera. None nzahita ngenda mvuge n'ubwo bugambo bwose uri kwivugishwa ngo nashaka agende, kandi ndabizi ntiwabaho utamufite. Kuki natabaho se? Bo ni kamara, ariko sha singuranze, ni kamara nyine. Hanyuma amarira wari uri kurira nyuma y'uko agufata se, mama agiye? Kuko ntabwo umuntu yakomeza kubaho muri ubu buryo. None urimo kumbwira ngo nze ndye ibyo yatetse, urabyumvise? None urimo kumbwira ngo ninze ndye ibyo yatetse, ngo urahitamo njyewe ngo cyangwa we. Arewe, ubwo nta kintu wumvamo wowe hagati aho ngaho? Ariko ibyo ni ibiki? Ariko ubundi watangiye gushira isoni ryari? Chéri, ntabwo ari ugushira isoni, ariko nawe reba buri gitondo. Wowe urafata si ubu ukamwirukana, ukamukura urugo se n'urwawe? Ntabwo ari ukumwirukana, basi nampa amahoro gato. Ngaho amahoro. Nampa amahoro, dutegereze, niba ari umwana ashaka tuzamubona. Ubwo urumva ikintu ashaka kuvuga? Ashaka ngo amuhe amahoro gusa. Cyakoresha uzumva ikinyarwanda ryari shaka ase? Ubundi reka nkubaze wa mugani, ubundi simba mwiza nkawe waratoboye amatwi sha. Uwo rwose, ubundi wa mugani, ubu nzi uzumva gute? Nimba avuze ngo ni umuhe amahoro? Nawe ntuze kunsuzugura iwanjye. Oya, bishatse Ntuze kuvuga kunsuzugura iwanjye. Umva nyine nkubwire, bishatse kuvuga ngo ni muhe amahoro, muhe amahoro nyine. Iwanjye. Nese ubundi mwabivuganyeho ibyerekeranye no kubyara? Ubundi muzererwa ntuka ngo simbyara, ubundi ikibazo aho kiri ntuhazi. Aha akantu kazimara ibintu byo kubyara kuzanaho ni ibiki? Erega nicyo kibazo kiri hano. Ariko ubuzima wowe Barazatangiye hano. Ibintu byo kubyara kuzana hano, ibyo bintu byo kubyara kuzana hano ni ibiki? Nyine ngo ikibazo Pawe ntazongere kujya abyuka abyukira buri gitondo kuva ku Ndabuze ngo hano kuhava cyangwa nakumenera aho ngaho. Si ibyo yavugaga se ngo Mva ngo agenda nyine. Ngo ikibazo ni Ibibazo wowe. mu bikemura. Ibintu byo kubyara, wowe ntubyara, wirirwa mu byumba by'amasengesho, ariko ibintu byo kubyara byawe sinzi aho kubikora. Ngo amarira? Amarira nyine, ntabwo se warize ukarara ijoro ryose urira umbuza kwisinzira, none wigize nkaho nta bya danger? Mana, amarira arashira. None se uriya muhungu ni kamara? Ni kamara. Kamara k'iki nyine? K'iki umuntu utamba amafaranga ngo nishyure inzu? Ako wagiye waretse yakwishyuriye inzu iminsi mikeya. Asi wajya ureka. Igihe cyose mumara. None se noneho iyo badusohora? Yagize Ok, iyo ikibazo. badusohora se noneho? Ikibazo Ibyo impamvu uri kubyivugisha Reka nuko nkubwire, batadusohoye. Ikibazo si ukumuca inyuma, kuko n'ubundi usanzwe ubikora. Ikibazo ni ukubikorera mu rugo kandi ubizi ko Derek aza mu rugo buri ko umutima uteye. Ok, Nicyo sawa sawa. kibazo. Mwera we, sawa. Oya, wikwigira gutya. Ni- sinigira gutya Ndi gute? kukubwira Gute amakosa nyine? ufite, ntushaka kunyumva. Ikosa wakoze ni ukumuzana mu rugo kandi ubizi ko Derek aza mu rugo buri kanya. Umva, Wagombaga reka kumusanga nkubwire, reka cyangwa nkubwire, si mukajya uri hanze. kumuvugira wajya ngo ni musaza wawe, ni nyoko wanyu, ni swo ninde? Kubyara, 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 se wabaye ingumba, ayo masengesho yawe kuki adakora? Ubundi reka nkubaze kandi usubize. Uyu ni wa mugore wari wambaye agatimba ka kandi kagera hirya kabona kamurya, ni uyu nguyu cyangwa baraguhinduriye? Se ntumbona nawe papa? Eh? Yananiwe kubyara, yirirwa mu byumba by'amasengesho, numva ibintu batangiye kuzana aha ngaha. Amasengesho asheshaho, bangahe basenze bagasubizwa? Ok, byigumanire, ntuzaze kundirira wamusabye imbabazi akanga kukubabarira, sibyo? Tubyumvikane, ntabwo uzaza kunsaba kujya kumugusabira imbabazi. Oya, ntabwo uzaza kubinsaba, sibyo? Ko nkuvuga se? Oya, none se oya, nyine kuri kwita Oya, urakabiramo. binsezeranye kutazaza kunsaba kumugusabira imbabazi, kuko uvuze ko atari kamara mu buzima bwawe. Ntabwo Nyine uzaza nibiba kunsaba ntabwo kujya uzabikora. kumukwinginga. Nyine nibiba ntabwo uzabikora. Ntabyo nzakora kuko uvuze Nabyo ko uzakora. utamukeneye. Si uvuze ko utamukeneye? Ko ndi kuvuga ko ntazagusabira imbabazi se, ugatangira guca bugufi wari wigize urabizi nawe uramukeneye. None se ngewe kuki nyine? Mbese kwemera ikosa ugasaba imbabazi bisaba iki? Ntabwo ari umunsi umwe wenyine yakubwiye ko nta mafaranga afite. Indi minsi yari yakwima amafaranga, akujyana muri salon, akugurira amavuta, aragusohokana, aguha amafaranga ukisohokana. Kuba yarabuze amafaranga umunsi umwe ni ikibazo? Kandi kumuca inyuma si ikibazo. Ariko ako si Ikibazo ni ukubikora ukabikorera mu rugo kandi urabizi aza mu rugo kenshi ku munsi. Wagombaga kugenda ukabikorera iriya usanzwe ubikorera, muhurira, ukagaruka mu rugo mu mahoro. Uzi ko aho kugira ngo usange muri jambo ari gusanga udahari, nkabona ibyo nsobanura. Mbura nkubwire, nimba ushaka ko ndya, ntabwo ndya ibiryo biturutse ahangaha. Ufite imodoka unjyana ahandi hantu, naho ubundi wapfa. Urugo rugiye kumusaza neza. Ngaho aha, do reba ikintu yaguteze. Nawe wigize n'ibintu byinshi, nta kibazo kirimo. Sawa, ngaho reka nicwe n'inzara rero. Kubera inzara si ibiryo ntibihari. Neka ntabwo None ubwiza ukuri, ntabwo ndya ibiryo None se ntituri busangire? Noneho ukora icyo ushaka, ntabwo urya ibiryo by'ahangaha, njye ndagiye. None se ntituri busangire muzee? None se uragenda n'amaguru? Upfe wenyine. Papa. Guhamagara Derek. Ese Mana yanjye, numuhamagara Derek kuko Mana aramfata byibura. Ese aramfata? Ngerageze byibura ndebe. Ngambwira nicyo cyatumye mpamagara bene kano kageni, nicyo ushaka kumbwira. Rero hari ikintu nshaka kukubwira, sinzi niba uri bucyakire neza, ariko byaba byiza tukivuzeho kikarangira. Urabizi ko buri munsi mpora nshwana na muzehe wawe dupfa kiriya kintu ngo kubyara, kandi uzi neza ko ari wowe ufite ikibazo. None se urashaka kujya kumbwira ko ari njye ufite ikibazo? Ntabwo ari byo ngambiriye, ahubwo ndagira ngo tugikemure. Uyikemura gute se? Njye ndumva aho kujya tujye twirirwa muri izi stress cyangwa bitume twisenyera umuryango, kandi njye ndagukunda, sinshaka gusiga, sinshaka no guteza papa wawe n'imiryango yose. Njye ndumva ahubwo twashaka umuntu akantera nk'inda. Nakumbuze. Sinakora iki koko? Mucamo habe na gato. Sinabikoreraga iki koko? Umwana nkamutwita, nkamubyara, akaguma mu muryango wacu. Urabyumva ute? Ibyo bintu uvuga uratekereza muri wowe ushaka kuza gusambanira iwanjye? Shire ntabwo ari ukugutekereza. Umunsi w'umwana uzabyara azaza ari uwanjye, azaza ari uwanjye cyangwa azaza ari uwo. Byarangoye cyane kugira mfate iki cyemezo cyo kugira mbikubwire gutya. Ntabwo nshaka kuguteza abantu kandi sinshaka ko tunatandukana. Hanyuma tushaka ko abantu bazajya baza gusambanira iwanjye mu nzu yanjye ngo urashaka kubyara. Twashaka abantu, twashaka umuntu umwe. Muze mutese. Baza polisi. Kubera. Ese ntabwo mubwira uko umeze. Harya ninjye mpamvu yatumye tuza hano cyane wowe. Kubundi mwazaga ko mbona nta morali. Hazaga mwishimye biteye ko mbona tumeze neza. Sha ntabwo meze neza pe. Kubera? Se Derek ameze gute? Sha ameze fresh. Ariko biraho nyine. Ngo yanze gusohoka ariko ngo turebe. Hari ibintu yari arimo ariko yambwiye ko atanabikeneye. Ese ubundi mwapfuye? Ibintu mwumvishije ni ibi? Yabimubwiye? Sha twaganiriye ngiye nguruka kuko twaranabishwanye ibyo bintu, ariko njye nahise ngenda. Ntabwo wambwiye ibintu byose. Ibyakubwiye wakemera ko nabikora. Twashaka umuntu umwe ibyo bintu bikava mu nzira, kandi nawe urabizi ko nanjye nihanganye igihe kinini. Hanyuma se umwana akazaza yitwa uwande? Azaba uwacu. Azaba uwacu se hamwe guteye inda byo bigende gute? Tuzashaka umuntu twishyura, si ngombwa ko tuba tuziranye nawe. Abaswa muri nk'abasazi koko. Urabona hari umusore wakwemera kwishyurwa amafaranga kugira ngo agutere inda umutware umwana? Ntabwo uzi inzara iri muri iki gihugu. Abantu barashonje bakeneye amafaranga. Ibyo ni serivisi yoroshye yaguhereza, upfa kuba mutaziranye. Ni ukuri kandi ibyo bintu bitekerezeho wumve. Oya, ntabwo nabyemeye. Waretse kwigira inzirakarengane ukamubwiza ukuri, akagenda akagufasha gusaba imbabazi. Ubu wanzanye hano kugira ngo uze wigire inzirakarengane, cyangwa twavuye mu rugo uvuga ko uje gusaba imbabazi? Kagira Burya gabanya kwigira inzirakarengane, nicyo mpfa nawe. Buri munsi uhora wigira inzirakarengane. Emoji, usanze girlfriend wawe aryamye hejuru y'umutipe, umutipe yambaye ubusa, girlfriend nawe yambaye Ese buriya si yari yambaye ubusa? Ibyo bintu warabikoze. Atambaye ubusa, igituza cy'umuhungu Ibyo si bintu ikigaragaza warabikoze. ko hari ibyo mwari mumaze gukora, agashyiramo ipantaro gusa mukajya kuganira. Ibaze ko yumvise ari kumubwira ngo namwishyure, ngo nakanda akanyenyeri vuba. Yari yicuruje byose, yarabyumvise, ariko ko bamubonye batinze, bari pretendinga nkaho Ibyo bintu nta kintu. yarabikoze. Kandi yarabyumvise byose. Uzi ko ibintu nk'ibyo babimbwiye simbyemere. Aho kugira ngo isi yose twote, ku kazi kawe babimenye, iwanyu babimenye, muzehe none ibaze iyo nkuru muzehe abashije kuyumva. Njyewe ngende nishyura umuntu uza kundongorera umugore, muhe n'amafaranga, ndenzeho n'amafaranga. Ariko tuzabonamo umwana, kandi umwana azaba uwacu. Erega ntabwo ari ngombwa ngo twiteze abantu, ibyo bintu byakorwa kandi bikagenda neza. Uzi n'ibindi? Haguruka tujye ku kazi, tujye, njye kuguha lifuti. Reba, ugomba Haguruka. Waretse nyamara ushatse Haguruka tujye ku kazi. Shira, ushatse wabitekerezaho. Kwigiza inzirakarengane, amarira wandiriye mu rugo ngo nguherekeze gusaba imbabazi, none urimo urigira nkaho Ibyo ntacyo bintu wakoze. Ibyo bintu uzi ko babimbwiye nkabibaza pi uri umuntu wo gukora ibyo bintu, cyangwa nawe uri kumubeshyera, nawe uri kumubeshyera? Nanjye ndi kumubeshyera. Pi, nibyo? Abantu babiri twese turi kubeshyera umuntu umwe. Pi, nibyo? Avuze iki? Niba atari byo avuze iki? Ko atavuze ngo si byo se? Urabikoze ibyo bintu? Inka y'inyarinyuma. Uzi ko wabimbwiye nkagira ngo ni burage. Ibyo byarabaye. Noneho uzi umuntu yambwiye uwo ari we? Niwe. Cya gihungu cy'imisatsi. Mbona bucya wenda kumva. Mbona hageze amahoro. Cya mva nkubwize kuri pe, nabonye nyaza, ariko aho nageze ntayahari na mba. Ngo ahora neke sha umuhungu wanjye sha, ni ukumva ngo abantu barakize, bameze gute? Barakize. Oya, ntabwo barwana. Ikibazo se umuhungu wanjye ntabwo muzi kuva na kera cyane, ntabwo muzi ko yitonda pe cyane rwose. Ni uko nguko n'ubu ngubu, ni uko ahora, ni uko ameze pe. Ese wabikoreye iki? Shamba rero mubwire, yarakaye. Yes, nari nzi ko biri no kuri urwo rwego. Dore igihe cyose mumaze hano twicaye hano, yanze gusohoka ukumva ngo muvugane. Yambwiye ngo nta nubwo abakeneye ukunyumva. Gusa njyewe ikintu njyewe nakora pe, sibyo? Oya, sinshaka kubona urira, sibyo? Ikintu njyewe nakora, nagenda nkamubwira, nkareba yuko basi, nkareba kuko namwinginze arabyanga pe. Iyi ariko sha ngo bebaruka bahora n'iki, banza atera amahuri. Naba ni nko kurayibaga ukayirya, ariko se wowe ibyo ndimo kukubwira, ndakubwira ngo bahora ku nkeke, ku nduru, hehe bose afite umugore usuzugura nk'imbwa iryana. Mbese ibaze kubona araje ndi sebukwe, urumva naje ndi sebukwe, ariko nkubwije ukuri pe, sinkubeshye, aransuzugura, angaruguza agati, akagira gute. Yewe sinjye uzabona mvuye hano. Nanjye hari gahunda nari mfite naziretse pe, kuko ntabwo wabona abashyitsi ngo ugende, sibyo? Reka njye kumureba, mubwire, ndebe ko basi yanyumva, sibyo? Peace nabanze yemere gusaba imbabazi, avuge ko bitazongera. Erega kwemera Reka njye ikosa ntabwo ugasaba imbabazi azinsaba. birumvikana. Ese arazinsaba Mbese iki? uri kubona ari kwemera? Nabimubwiye, namubwiye. Gusaba Namubwiye. imbabazi. Umva, namubwiye ngo uriya mukobwa niba aje na mugenzi we, ashobora kuba aje no kugusaba imbabazi. Sinari nzi ko ari nabyo bibazanye. Reka ngende mubwire, ndebe ko yongera basi akanyumva, sibyo? Byehorere, yarakize, yaraminuje, ahubwo icyo abura ni kimwe. Kereka abonye uzamuzungura. Umva, ibyo nakubwira ni byinshi, ahubwo reka nzaze. Umva, nzagucira ku mayange. Uyu nzayamukuraho da. Mwese azajya ahora agaburira umugore. Uzi ko umugore mu gitondo arya amagi, umugati, sinzi n'ibindi bintu nabonye asiga, akagira gutaka. None se ko arya akagira gute, akamera neza, ahubwo ntagire icyo amumarira? Oya, ibyo kuvuga ni byinshi, ahubwo yewe nari nkubwe rero, reka mbanze njye kuri tuwarete, mbanze nihagarike, turongera. Naho yavugiramo twagenda tuvugana none hanze, ko nabonye ari muzungu ushaka. Ariko birakemuka. Ntabwo akeneye kumfata, nta kintu kumfasha, nta kintu na kimwe akeneye. Ariko wakoze amakosa pe. Nibura iyo amusanga iwe, kumuzana mu rugo abizi neza ko Derek aza mu rugo buri kanya, amuhamagara amubura, ahita aza mu rugo yiruka, arangije azana n'iniga mu rugo. Biragoye pe nawe. Marayika w'Imana Uzi shitani ubwo ngaha. Iki cyari kimuzanye, uzi ikintu cyari kimuzanye? Urakizi? Uzi ko yari aje kuguha amafaranga y'inzu? Umva, reka nze mbone. Umvise ibyo wikoreye? Umvise ibyo wikoreye? Mubwira ngo guhubagurika kwawe kuzagukora, ariko ukanga Si bari kunyumva. kutwirukana mu nzu. Ntabwo se yari yakubwiye ko ntayo afite, ariko ari buyashake? Uriwe neza ko watashye kare? Watashye kare. Ni amahoro se? Mbona uri kureba nabi, wabaye iki? Umva mana, umva se mana, uzi ko ba Peace baje kutureba, kukureba? Ndabizi, narumvishe. None se mana, none se nyine mana, uzi ko yanze kwinjira kubera wowe mana? Ahubwo ubeshye asunitse n'uturenge twiwe twinjiza hano ku muryango. Kubera iki se mana? Waje bakakira abandi bantu. Ha? Bakakira abandi bantu. Nkabakira? Yagize imana ubwoba bwo kwinjira. Ibyo yakoze se arabiyobewe? Hmm? Azi ibyo yakoze nyine, ntabwo ashobora kwinjira hano. Ahubwo se ubundi Ese mana, wajya ureka gukomeza umutwe? Undi mwana araje, aje kukureba. Umuji wa muri stress. Banza wumve, banza wumve. Nubu nibereye mu kazi, ndi gukora projet y'abandi, nyitanga nyine amafaranga. Uzi igihe bamaze hanze? Uzi igihe hari bamaze hanze? amazi, hari ubwo nabatumiye se? Hari akazi baje kunkorera? Hakora ukumva ukuntu uri muri amwe igihe bamaze hanze, akora mu gihe uri umwana. Sano TV, born to entertain.